Nose mabuja, butuzi ururimi rumwe nk'urwa za zindi bita ihene, gote. Uzi ko ntari nzi ko rwose nawe ari ku meza nyine. Kasike ni teremusi. Teremusi ntabwo ari kasike, teremusi bayita furasika. Ubwo nyine habayeho akabazo ko kwibeshyaho gatonya, ariko nyine rumva ko nari nagerageje cyane rwose. Reba nk'ibintu ukoze imbere y'umushyitsi. Amushyize mu twihangane rwose, nta kibazo. Tora nimba urya nta kibazo. Kuvuga ko ari ugutaruka, ubundi wohembwa amafaranga angahe akora? Amafaranga se? Amafaranga se wagira ngo se hari n'amafaranga bampemba? Nta mafaranga bampemba pe, nyine bampemba inyama. Mabuja, nari ngiye kwa Claude gushyiraho telefone yawe ku muriro nk'uko wari ubimbwiye, kubera nari nsanze imbabura wayijimije. Wampaye ibintu byose, ukampa imyenda, ukampa iki, nta kuntu wazagira gutya hari utubogisi twawe njya nsanga twanditse hano ku mugozi, ukampamo kamwe nabonyemo nakunze, sibyo? Hari igihe njya ntekereza kukakwiba, natekereza uburyo turi inshuti nkavuga ngo wenda naba mpemutse. Kananga hayiwe Kananga, Kananga hayiwe Kananga. Ratetereze pour rejerura pie, ratetereze pour rejerura pie, ratetereze pour rejerura pie, ratetereze pour rejerura pie. Hakoreye igitangaza mbese warangiye kubyina za ndirimbo zo muri buwate tutaranajyayo. Ibintu byose umuntu abyitoza kare. Cyane rwose uri igitangaza cyane. Sasa rero ubu ngubu ngewe umunsi wanjye w'ejo mabuja amaze kumpa uruhushya ngo nzajye aho nshaka, nirirwe ntembera aho nshaka hose. Ubwo rero nawe urumva ugomba gushaka umwanya ukaka uruhushya nyine ejo tukazirirwa dutembera. Ntabwo ari na ngombwa kwaka uruhushya, reka ndare ndangije utu turimo urebe ko mu gitondo ntakugeraho tukagenda mu witegure kabisa neza, witunganye ejo tuzagende dutwike. Zimukoreye ipari rwose kabisa. Noneho rero urumva njyewe urabizi yuko umujyi wose nakwemereye kuwugutembereza, kandi umujyi wose mufite hano mu mutwe wanjye, hano mu mutwe wanjye umujyi wose mufitemo. Ubwo se urabona umujyi wose niba uwufite muri ako kajyonjori kawe, nibwo uri kuvuga ngo umujyi wose urawufite. Ubwo se uzi umujyi rero ushobora kuba ungana nk'aka gatoki. Nzi ko umugenda nzagenda nkatembera nkumva ko ntembereye nkanananirwa. Niba ari ibyo ngibyo birutwa nuko twagenda tugatembera mu makaritsiye no ku bibuga by'umupira no mu isoko. Kana ni ukuri kunyumva nyine ukanantuko unyumvishe nabi. Ndi kukubwira ngo umujyi wose bitewe n'uburyo ngende DJ nkuzi, umujyi wose mufite mu busa. Bari ubwo busa bwawe hano rero. Niba umujyi wose se ufite mu busa, ubwo urumva umujyi nyine ungana. Ubwo nta mujyi nyine uri. Ngenda kubwira ko umujyi wose ndawusobanukiwe, mufite nyine mu busa. Niba ufite mu busa nyine vana ubusa bwawe hano. Waya vana ubusa bwawe hano. Ubundi ndanajyana n'umuntu nkawe utabona nyine ubusa hano. Niba umujyi wose uwuzi mu busa. Kandi ntuzongere kunyinginga ngo tugende aho tujyana. Umujyi niba uwuzi mu busa nyine genda jyana ubusa bwawe. Singiye. Ntuzongere kumbwira ngo nyine vana genda niba ari ubusa bwawe uzanye hano. Kandi ejo uzaba unyinginga. Njije mpuzamahanga umujyi wasohoze mu yako kajyonjori kawe k'umutwe. Tetereze porereje nurapiye, tetereze porereje nurapiye. Wahageze urangana neza rwose imeze neza. Aho reka dushake ahantu tujya, imvura ndabona imeze neza. Imeze neza. Ariko wiyambika amasengeri muri iyo mvura mu gihugu. Nta bindi mu nzu, gusa ubundi ko ngiye no kukunyagiza mabuja yawe. Nta sinzi nyine ko twanaganira. Arahari. Reka tuvugane hano nta. Twari haciyemo n'iminsi. Reka Twiganirira aha ngaha mabuja mbona akunda gukomeza ibintu. Ntiyabatekereza se ko wazanye abana mu nzu ye? Buriya nyine bagira ngo nazanye abana baje. Ndewe wiyambitse se nk'umuntu wari ufite ahantu ugiye kujya. Ndi kwirebera televiziyo. Wagira ngo nawe nyir'urugo. Ukuntu wambaye televiziyo. Maze igihe mu kazi. Birangira ubaye bose. Nanjye. Biraho biraho. Umva ntabwo rero ibyayo ni isi sha. Umuntu wiruka mu ishuri se sha muri uniform ntabwo yavamo ahubwo ndihuta. Nagira ngo tuganireho gato umfashe. Nenda gutangiza nyine twebwe ababyinnyi. Abo bakobwa babyina, ufite babyina. Imbyino apana bya traditionnel. Imbyino zisanzwe nyine za modern dance. Kandi ndibuka kera tukiri najya kubikundamo ukuntu nkabona wabigiyemo. Gusa ndabikunda nyine nubwo ntazi kubyina. Ntabwo nzi kubyina ariko ibintu byo rwose byo kubyina ndumva nanjye nshaka. Ubundi ikintu cya mbere ni passion, kuba ukunze ikintu. Nanjye ndashaka abantu babikunze, then njye nzabashakira umuntu ubatora. Ahubwo nyine kugira ngo nawe mfashe ube muri abo. Hari umukozi w'umuturanyi hariya bita Kananga, nawe twari turi gupanga tukavuga yuko nitujya tubona akanya tuzajya tunyuzamo rimwe nyine tukigira ahantu hari krebe tukiga. Ntukigire gutya, ntukigire gutya. Ubuse nk'ubu umwana aramutse akubwiye ngo sohokane tujye kubyina, wabyina utabyina? Ashari wanjye ihe ubwo nyine ko yaba ahuye n'ibibazo nyine kubera yuko naba nemeye yuko turi bubyinane, ubwo nyine twataye inzara maze mumazeho. Icyo rero nicyo nashaka, ndashaka kugufasha nyine. Meze tese noneho maze kureba televiziyo urumva hanyuma abakobwa babyina, urumva hanyuma abahungu noneho babyina umuntu umubureke, urumva bakubita bakubita bureke banagwa ku bantu. Aranyerera sorry nyine urumva, ariko ndabikunze cyane kuko nyine ibintu byo kubyina urabizi noneho ya ntuzamaye ya kakantu bacomekamo harya nakaki bacomekamo bakareba filime flat disc urumva yayimpaye nyine hariho uturirimbo nyine twiza tw'abantu babyina bakawumanuka ingewe cyane ndanabizi cyane. Iyo yamubwiye ko nanabizi ongeraho ko nanabizi ndabizi. None se kandi uri tayari se tugiye gutembera muri ino minsi? Urabona na kaga style na kamishi ubu twagenda. Kabisa tuzagenda tujye gusura ahantu babyinira n'ahandi babyinira aho none uzampamagara urumva hari ibiryo nari nsize nyine ku ziko kugira ngo mbirebe bitaza gushira kuko iyo bishiriye barabimpanga bijya njyenyine. Ariko icyo kintu ukigaho nari umusaza ahubwo si kuko ndeba umutipe byanga bikunda ashobora kuba bikunze. Umutipe waranabizi nyine atandukanye nanjye ngenda bikunda ariko simbizi buriya kubyina ariko ukuntu mureba ubona nyine ahubwo ndabona bino nari byanga bikunda wowe ukamumvugishije ukamunyumvishije n'inshuti yawe mukaba mwazana wowe urabikunze warabikunze aranabizi so wowe kuba ubikunze byanga bikunda biroroshye kurusha ku muntu nyine ubatoza polisi izashaka umuntu ubatoza ariko mwumvishije. Ntabwo yabyanga kuko ni inshuti yanjye reka nzimubwire kuko hamwe n'abaturanyi ikintu birasaba kugira ngo nawe umukonvenke nyine abanze abyumve. Wowe numara kumubwira njyewe ibyanjye bindekeye reka ngende mvugane nawe ngaba mpagaze aha ngaha none niba utangiye kugabanuka. Mama Kananga ubuze ngo ngwa hejuru weho bite mani nta birenze ntabwo nyine umukobwa twitwaga ikizogereza sha atari mwiza none uzi ko namurebaga uretse ko nkubise akabureke kakancika gatonya nkagwa undi njye namurebaga nkumva nanamubisingira zewe. Ngiye kumukorera pari ngiye kumukuzanira aha ngaha iyo pari nayiza ngo ni Paris ubu ngiye kumukuzanira aha ngaha. Nyine umujyane mu nzu muganire, nyine umusabe n'urukundo mutereta agasheri. Sijya umubwira ngo nta sheri ugira. Yambera sheri. Yakubera sheri. Ugenda umubwire nyine. Ngiye kugenda mubwire nyine aze ufite umwaka ari bumushyire mu nzu, ariko ari seriye cyane, ari seriyeze cyane. Nutitwara neza aragusuzugura. Oya ndihagararaho yeho byihoreye. Wowe wihagararaho ndabizi yuko kabisa. Nge ndihagararaho cyane kuko ni imyaka myinshi nihagazeho. Mvuze kwihagararaho kabisa, ariko nutihagarara guca amazi. Ubwo ndihagararaho ubwo nyaruka umubwire. Reka ngende mubwire none wewe uze kumwemeza. Ngenda mwemeza wigenda umubwire. Cyugisha. Mani, ihangane ndagutinda. Gusa nyine ibintu bibaye uburyohe. Arabyishimiye cyane ahubwo ngwino mbahuze ngo muganire musobanurire ibintu ndamusobanuriye nanjye. Sibura ntabwo waryo wabimubwiye byose, ni ngombwa ko njya kuvugana nawe. Ariko nyine urumva ugomba kumukombenga kugira ngo amenye icyo azaba aje gukora na disipurine uzaba umukeneye aho tuzaba turi gukorera. Ndumva nyine ibyo ngibyo wabimubwira nta kintu kiba kirimo. Ariko nta kibazo tugende mbanze mubwire. Abakeneye kuba komvisi cyane kandi namuzanye rero ubu nyine mugiye kuba muganira agerageze kukumvisha neza ibyo bintu tugiye kuzana. Oya we witinda rwose ngwino tube tuganira. Ubwo nanjye ngiye kuba mvugana nawe mu kanya bari kumushaka. Ubwo murambwira nyine yuko byaciye. Biracamo nimba ngiye kugenda ndakuvugisha. Umuvugishe sawa, umukumvire neza nyine abyumve. Sawa. Ubundi rero njyewe nyiri ariko ubundi rero njyewe banyita Kananga Emmanuel. Buriya kera nkiri umwana banyitaga Manuti. Tubireke nyine nandi umuntu ndimo nkubaza, namaze kuvugana na Claude ambwira yuko ibintu byo kubyina nabonye usa nk'umuntu ubikunze. Mfite live ndimo gukora nyine y'ababyinnyi, so nari naje kumubwira kuko ndabizi neza yuko abikunda. Ndabizi kuko nkubita umuntu uva hejuru nkubita intuza wapureke byose ukabona nyine ndi umubyinnyi rwose unarenze cyane. Ariko nyine buriya nubwo umuntu agera gutya akavuga ibintu byinshi, njye nakwishimiye cyane, nahise nkwishimira nyikubona. Wanyishimiye? Ubu mbonye sheri ntarinze kuvunika rwose, urakoze cyane. Hari ukwishimira no kugushima. Oya biravanze kubyina kwishima nyine byose njye nabigurishe hamwe kugira ngo nyine bingendekere neza nk'uko mbyifuza. None se ugeze ubyina na rimwe club nimwe wigeze ubyinamo cyangwa ni wabyina ibyo kubikunda wibyinira ubwawe? Kubyina se kubyina ho narabyinnye kuko no mu cyaro narabyinaga bakankubita akajerekani k'umusururu karindwi ko yanabyiniye neza. Jewe narabyinaga ku buryo n'abantu twari duturanye bari bazi kubyina igishakamba bavuga ati uyu muhungu azi kubyinira ikigage neza neza nkanarekurumu. Ibyo bintu ndabizi cyane. Njye ndarenze ndi n'umu DJ kuko ndi umu DJ mvanga amafirita ibintu nyine nk'ibyo ngibyo. Ariko buriya rero buriya ngiye Kananga buriya mba ntanarivuze ijambo, buriya nubwo nakwemereye ibintu byo kubyina urumva ngiye buriya ndanagukunda. Nibwo nagukunze niko nayivugishijwe, nagukunze. Yuko rubanza uri Kananga koko? Oya njye reka mubwize ukuri, njyewe sinjye ndarahije ndakabura ihene yanjye yasigaye mu cyaro, njye ndagukunda rwose. Mbivuze nyine njye ni uburyo bwo kubikubwira ko ngukunda nyine. Ngaho bireke byose, nta kibazo kubona umubyinnyi. Oya icara nze gukorera akantu ko gutungura. Imfubyi irera. Koro. Tahuka ariko. Tahuka urasubirayo. Wenyine tahuka ko bitaragenda ariko. Kibaye Habaye iki se? Yananiye, urumva nihagazeho byanze, nihagazeho byanze, nta na kimwe yigeze yemera. Ese kare ubundi ngo mubwira amagambo wakoresheje yose wagerageje yo kwihagararaho nyine kugira ngo yumve. Kwihagararaho kwanjye muhere hano ku maguru, mwihagararaho aha byose arabyanga. Urumva urazunguza umutwe se gute kandi ari wowe wabiteye? Mbese ubwo urumva ibyo nakubwiraga n'ibyo wakoze hari aho bihuriye? Nakubwiye ngiye kwihagararaho gute uzamura amaguru yawe wihagararaho? Yuze ukampagararaho yenda, uretse ko wenda kumvunamana ariko yenda akanemera. Ukuntu ugiye kubigenza siko uzatuma abantu bakora mu mutwe bakabona uri n'injiji ukuntu ikintu ugiye gukora. Wowe genda, buri impamvu yaguciye amazi atumva ibintu byose uri kumubwira. Ubundi uri kumwakirira hehe? Muri salo ya kwa Pandora. Genda umubwire ngo ngwino tugende, umujyane mu cyumba. Buriya numugeza mu cyumba cyanjye, numugeza mu cyumba cyawe arahita nyine abona ikintu ushaka, ibintu byose biri bugende neza. Nawe n'amata, ahubwo simba kandi nawe n'amata. Icyo ugabanya ubugoryi, genda umujyane mu cyumba. Ite mutwe hita umuryango, nawe n'amata atarahita abyemera. Yamujyane mu cyumba, nubona nyine binashoboka yuko wamujya icyo nyine ni ibyanyu mujya, ariko naguhaye umukobwa mwiza sinywaye pasi mwiza, ariko nyine yaramboye. Sawa sawa rero. Sha ndumva bidashobotse. Oya birashoboka, oya byose byavamo. Uretse Claude ntiyakubwiye, ahubwo we ngwino mwereka akantu, ngwino mwereka akantu. Uyu uhita wemera ukavuga ngo ngewe ndana. Naho ubundi twebwe aba DJ urumva tubaho mu buzima buhenze, kuko abantu benshi batubonamo n'abantu b'abaraperi. Twebwe turarenze cyane, ntubabona se? Se we uri ikigoryi, uri ibiki? None se ubaye iki? Ubaye iki? Ariko ibintu ntukabigira intambara. Mva wuzura cyangwa uri ikimara mu mutwe wawe? Nduzuye ndanasenze. Suri kuki bakwise Kananga? Ndumva na Kananga ritagukwiriye, nta n'isoni. None ushatse kuba ko njyewe naba ndinjije impuzamahanga? Siko ukuntu nagize ngo uri umuntu uri seriye, nukundi uwo mutwe wo kugira ngo uri n'umusazi ubanza unarwaye. Ndi seriye, ahubwo wowe niwe utari seriye. Ubu se ko maze kukarya nkaba numva utanaryoshye nk'uburyo njya numva ngo kurya umwana biraryoha. Ubu se wowe ko muriye nkumva unabishye umeze nk'inkoko yapfiriyemo indurwe cyangwa intuza igihe kikakarubanda. Ntabwo niyumvisha ukuntu Claude afite inshuti nkawe. Uretse utabaye inshuti yanjye napfa. Ukuntu kaba gafite urusaku nk'urw'inkoko imaze gutera igi rimwe ikirirwa ivuza induru kandi nk'abagama litiro 5 itagisakuza ntikome, hakirirwa kigeza cyenda kabishye simaze kukarya. Nawe ugiye mu mubare w'abanariye, urumva mbese. Ahora ari Kananga wacu wazitwara nka bosi, ahageze hose asenyere kandi ubwo nta rukweto niba akeneye n'ipantaro. Kananga acha bari zako wewe.